Nabona umugabo usa nkawe namwemera njyewe? Mbabara winkora, ndakwinginze, please. Ariko ko wakomeje kuntukira umugabo, bite? What? Iyi ngegera se ubu ni umugabo wawe? Niwe twabyaranye, wa mwana Umugore. nakwerekaga. Ese navugaga? Niwe. Ariko noneho ndumiwe, uyu Ni uyu nguyu uyu ni twamubyaranye. nakoze muri phone yanjye. Niwe nyine. Reka, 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 reka. Ubwo yarakubeshya, akoreza n'amafoto y'undi muntu, ariko uyu niwe. Twajyaga mubona kuri Instagram nkavuga ati: "Mbega ibogari!" Kumbe ni kiba gisa gutya. Ni uyu nguyu. Sha, wowe niyo hari umugabo usigaye mu isi wenyine, sinakwemera pe. Twegerane n'ubundi uriya ni Musigaye imbunda. n'ubundi muraberanye, murakwiranye pe. Akondera kiriya kigabo de. Arabona se? Umukobwa usa nkanjye ubwo ari kubona njye namwemera? Reka reka, iyo ntabwo bibaho pe. Njye nkunda abasore amabogari, apana ingegera zose mbonye ku muhanda. Reka reka, ibyo ntabwo bibaho. Sha, ndagiye pe, ntabwo nakubona kiriya kigabo gisa kuriya. Mbese ako muzaga.